John amaze kumbwira ngo uramubwiye ngo hano hari umugabo. Ukuntu aje anukagura. John. Wajya ugenzura ururimi rwawe. John. John se duhuriye. John. Kandi rimwe nzakubita. Kigenda. Baba bashaka nawe. Njye ntukamenyere ubwo bw'ubutize butamesha agaciro gusa. Wambeshye ngo hano hari umugabo. Umva nkubwire. Uzi kuri kuniga man, uzi kuri kuniga. Vuga nyine. Ndavuga ndarekera kukuniga. Gute wani nyine ndika. Nuvugisha ukuri ndareka kukuniga. Ahubwo reka nkubwire. Mva nkubwire gahunda. Reka. Kuki wambeshye? Oya nukuri nahita mbikubwira byose bikarangira. Byose watubonera n'umwanya wo kumenya ibya mabuja. Byose. Rwose vuga nyine. Rwose. Okay. Sawa. Ubu tugiye gupanga noneho diro abantu babaga. Tugiye gupanga diro imeze gute? Noneho reka nkwereke. Nyine hano mu rugo ariko urabanza ngurire. Ntabwo icyo gura se nkizi se nirindazi ndarikura nta kibazo. Ni amabanga y'urugo. Nirindazi ndarikura nta kibazo ari kumbwira. Okay, ntacyo. Irindazi nyine nahura nabizi rwose. Buriya hano mu rugo. Si mbikubwiye. Ariko ntacyo nabikubwira we ntacyo. Cyavuga vuba kuko byose ukunyerereza vuba cya mbere cya kabiri cya gatatu ibijyanye na mabuja ibijyanye no mu rugo byose. Nyine bivuge birangire. Okay, sawa. Reka cyaka bumira. Buriya rero mabuja. Ya hari ikindi kintu yakoze kirengereye. Mabuja we ako ntacyo buriya mabuja byose reka ndeba byose mwere kwambara. Urimo urakina nanjye cyangwa uri gukina nanjye? Ndabizi. Vuga vuba. Ndabizi ngiye rwose. Reka biriya erega nta ndu bivugira ku musozi gusa. Singwe ko ngurira indaza ariko nyine mva ngo. Nta ndu bivugira ku musozi. Biriya bya bindi nakubwiye. Noneho ibindi giye gushyiraho. Gira vuba vuba. Byose ku murongo. Gira vuba uri kunyerereza ahubwo. Reka nkwereke. Reka nkubwire. Mabuja atagira n'utwumva. Uriya mabuja ni umuntu mwiza. Garuka. Ariko ubu ngubu uzazana umugore ryari kuko ngo azajya afasha iyi mirimo ko ndozi biba bisigara inyuma sibi kandi byageze. Yazimutse akajya ahandi nkumva nje kumura nambaye neza ariko mva arahita yemera. Ariko se ubu ngubu ari hehe? Ndebe ko ari mu gikari. Ese John nagushakishije ndakubura hano gukubura. Sheri waje. Akira fata umwe kubura dore nanjye nemaze gukubura hano. Uvuze ngo iki? Mfashe umwe. Ngiye fata umwe ngukuburire muri ibi bitaro. Kamaze ndike phone ngo ko bakubura. Wazashatse umukozi. Dore ni gutya. Akira fata umwe kubure hano. Umukozi. Ngiye mfata ngo nkubure. Akuse nore gukubura nibi. Ese ubu ngubu umuntu w'umusore nkanjye ndaba mu rugo ruri mu myanda ukagize ugasanga hadakuwe hakoshe wabaye. Ariko se ubona azakugira umugore nkagushobora koko. Reba ukuntu nambaye nje kukureba sanga uri gukubura uri umuntu w'umugabo ibyunzwe byakurenze reka sinshobora njewe. Ariko rero ibyo bintu ntago ari byo. Si ngubu we nazakugira umugore nkagushobora kuko utabasha no gufata imyeyo ngo ukubure. Reka. Ako se ubu ngubu akira afata imyeyo ubundi imyeyo si iyanyu. Akira ako se ubundi imyeyo ni iyanyu akira afata ibyawe. Ntabwo njye nakubura mfite umukozi nawe uzamushaka. Uri umuntu w'umusore wiyubashye. Akira imyeyo none se ubundi imyeyo umukozi wanjye. Ndi umusirimu ureba ukuntu ukifata. Urifata gutya imbere yanjye. Basi se sheri ngwino mbikore. Sheri wambabariye ngwino basi mbikore. Sibyo? Koko mana ukubura mana koko ntabwo rwose ntabishobora ntabyo bakubura gutya. Sheri waje se basi ko nabikoze. Urahatwitse noneho nibyo bajya bavuga. Siko nari ngize ngo ni undi muhanzi waje cyangwa umuntu w'umusitari. Niyo mpamvu mwaharishye rwose. Aho kugira amagambo ashaka muhungu. Amagambo yose ubusutse nayiki. Ndabyina uri kumengereza. Vipi zawe? Mawe ariko nireberaga mawe. Ese si ukwireba. Hari ikindi se nakoze, hari ikindi nkoze si ukureba byonyine. Byonyine rwose. Basi reka musaba akantu kamwe konyine, ningusaba ka kabiri ntukampe. Kamwe. Ningira kandi musaba ka kabiri rwose si ukanga. Ariko aka kamwe konyine. Ngaho mbwira. Waretse tukabyina. Ese burya uzi kubyina? Ngiye kubyina ndabizi. Ndabizi pe. Cyane rwose kubyina ndabizi ahubwo ako kantu basi kamwe niko musabye nta kandi pe kandi mpamvu nta kandi. Okay, nguhaye amasegonda 30. Ni promosiyo ariko nta mukozi ujya ubyinana na nyirabuja. Nta kibazo nta kibazo. Amasegonda 30. Cyakoze uragerageza najya ariko ntabwo nakomeza kubyina nawe. Byari sawa ni ukuri mawe dore. Nari nashyizemo utuntu tw'uturinete. Narakwakije rega se uturinete twiza. Ni ukuri byari sawa. Ngubu niyo napfa. Uri najya koko rwose mawe uyu munsi mba naba. Mbwira akantu. Ese ubundi Shadibu uramuzi? Shadibu. Shadibu ndamuzi wa mukobwa w'icyamamare. Wa munyarwandakazi mwiza nyine w'icyamamare. Urabona nasa nawe se? Cyakora mawe Shadibu ariko uramuzi? Shadibu ndamuzi ni abakobwa b'ibyamamare. Cyane ni icyamamare. Umva ukuntu ibintu nshaka. Ndashaka ujye umfotora amafoto meza nyine. Nyashyire kuri Instagram. Icyo ngicyo. Iki ni tayari rwose. Fotora byo n'utuntu twanjye duhera nzara nkazamura rwose. Tangira. Rwose ibintu byose. Mbese mawe ahubwo ya telefone. Iri mu nzu mu ntebe. Ibintu byose turebe kubizi. Dore ngiyi mise n'amayeri. Rwose. Oh, gitazanyicira telefone. Mawe noneho isi izaba neza. N'inyuma hose no ku mpande. Umfotore neza ku buryo na teye zanjye zose zigaragara. Nyine ngahita ntwika agashadibu. Gatwika noneho. Bazahita bakubaza ngo umusazi wagufotoye ni uwuhe. Komeza. Dore ye. Umere neza ku buryo ndagaragara. Yewe rwose hari ukuntu ngitambika. Na taye zose rwose zirimo rwose nibyo nakubwira. Ubundi mitema twiga. Noneho ndi kukubona hano muri telefone nawe. Okay, nakuyemo na filime. Niyo ntabwo nayibagirwa we. Uzi ukuntu umeze. Aha. Kabisa yindura nta kibazo. Sheri, uziye mu gihe rero nari ngukumbuye pe. Nari ngukumbuye niyo mpamvu. Sheri ntiwabyumva njyewe nanjye nari ngukumbuye cyane. Ahubwo urakoze kumpamagara. Uranyishimiye se? Genda mbabare oya Sheri have ariko. Ibintu byose wabigira intambara. Ntabwo nshaka. Uzagira intambara kwezi. Ntabwo nshaka mba naguhaye nyinshi. Okay, ntari basi byana bizo zawe. None se Sheri. Kwakiriza iki se? Icyo ushaka gihari. Aka special mfite. Ntakuza. Umureke se? Ni akantu kaga special nakoze kanze nkuzane nta kibazo. Nta kibazo gihari ngombwa. Yego. Aha, special. Ujya kureba yasa. Ah, chérie mu gihe ntabwo ntinze, ntabwo nagombaga gutinda. Akuse none ibi ni ibiki? Wasaza ariko. Yega buriya naraguteguriye. Ushobora kugira gutya. Ariko akasakumbiro. Kabanza ukanywa igikoma. Aka ni special ka original. Niyo special ambwira gatetse. Akuse chérie, ubu ngubu kuba uri kunsebya ibi ni ibiki koko? Chérie, tuzi rwose nta tirimusi yanjye yaramenetse. Rero uvanga igikoma ngibika mu isafuriya kwa ko tirimusi yaramenetse ariko ntabwo ari ubwo si ubundi ubwo wari wanze wanjye nkakwakiriza igikoma. Ubwo se chérie, none ntabwo uri kwitegura kuzambera umugore se? Igikoma kiragutunguye ubu ngubu muri interina ntabwo anywa igikoma chérie. Ntabwo wize muri interina koko. Wakinywaga ntakureba ntabwo twiganye. Rwose pe ntukajye wijina buriya nanjye igikoma cyo kingejeje aha ngaha. Ese ubu ngubu urabona ntari bogari? Se wari kunkunda iyo ntabaye bogari? Urashoboye nzakugura teremusi basi tubyihorere ngaho tumwe. Iyo safira basi yivanye hano. Chérie ntacyo ndabikora kera inywaho gakeya wumva. Kumvise ni n'icy'amasaka? Ni icy'amasaka nicyo kiba gifite intungamubiri na vitamini. Si cyo abana se. Ntabwo njya nyinywa mu igikoma cya kawunga kirimo amata. Ntabwo igikoma cy'amasaka njya nyinywa. Ay, nka data.